When you think about that, None se hano nta muntu, ntaki? Uretse gabanya ubwoba, tugende, turagera iyo tugiye. Ariko abagenzi bacu nabo bari muri iri shyamba. None se umuntu amenya icyerekezo ari iki ishyamba ryose ko umuntu ari isa? Kananga rero ntazi na map reading kubera kutiga, azi yuko ishyamba uko uribonye ariko riba rimeze. Ariko mana, aho nasigaye ni imbere. Tugenda, ariko tujya imbere. Ndagenda nose wagiye ukabareba njye ukansanga. Tugenda, ariko none uransanga hano wangu. Kananga ibyo kumubwira ngo imbere ya rezaba abona ishyamba, niba barigeze kumuta mu ishyamba ari uruhinja, atinya ishyamba. Ndasigara mu modoka, genda ubarebe, uransanga. Noneho tugenda, ariko inanga iri aha. Haguruka sa musenzi we. Kujya hapa inshyi zijya mu kazi, jya imbere, genda, genda. Maniga afite ubwoba gusa ishyamba koko mana ukuntu ringana. Ubusa hano ko hari inzira, ca hano, ca hano. Mtoto. Sasa Sasa babigeze. sauti moto. Ha, urabona ukuntu hano hasa neza mwana. Sasa kananga atinye guca mu ishyamba kubera ubwoba kumwangiza mu mutwe. Hano harameze nko ku Gisenyi wangu, urabona ukuntu hasa neza. Urabona muri hano hafatira ifoto wangu. Utuasa. Urugo rye barwica mu mutwe imitsutsu, cya giturage kivamo ntikikuvamo. Dukomeze urugendo, dukomeze urugendo. Ari ubajyanye Dubayi, reba injiji bari hano mu Rwanda ngo bari mu ishyamba rizabageza Dubayi, nta kibuga cy'indege, ntaki. Tugiye gutoragura zahabu wangu. Ariko se Amiri wambwiye ngo harimo abazimu. Bagenzi bacu bari imbere, humura. None se kuku urabona gute? Gafite ubwoba. Manyote! Manyote! Barabahamagara, bamwe bajyanye ibikapu by'imyenda. Manyote! Manyote, humetse te, ba manyote bari imbere. Manyote! Humetse te, ntabwo babumva. Sasa hasi abantu tugiye kureba tutarabumva amajwi yabo. Ufite ubwoba bw'iki? Ariko uracana nce harugiye hakurya, turahurira imbere, nta kibazo. Manyote, manyote! Imitutsi yarapancitse nawe, inanga za filime ziragwira. Uyu mugabo muri filime nta muntu w'ipanci uba muri iyi si kumurusha. Dore imitambi, dore ibirenge ajyanye Dubayi, reba inkweto ina, dore urinda n'ibisabu. Nyiri igitekerezo. Manyote, manyote, manyote! Soroba, uri murambeshya. Ubu se babaza turabakurahe? Uwo muri aha baratambika. Kaulete! Humura, turababona wangu. Hari abazanye imyenda bagomba kugenda bambaye nk'abantu bahuje umugambi, bagomba kugenda bambaye imyenda isa, bose bajya ahantu hamwe. Mwana, akomeza imbere, twende, songa mbere, matunda yiko mbere. Hasi mani, banza imbere, no waza hano harimo abazimu, wagira ngo abazimu baje batoranya uwo bafata bwa mbere. Barabaze, ntabwo mutwumva. Sasa! Anyote, muri ko wapi? Dukomeze imbere wangu. Barasobanura filime, mbonye nanga kweli. Do. Bari mu ishyamba z'inzitane ngo bagiye Dubayi, nawe undebere. Filime ziragwira. Soso. Tena. Basenzi ni abamona wangu. Se twamenya hamagara. Anyote! Manyote! Anyote! Manyote uwe! Anyote! Kumbe dore abo bashaka. Mitsutsu soroba teisitawa. Ako sisi ba mitsutsura. Manyote! Anyote! Teisitawa. Manyote. Aho baravugira aha. Wewe soroba isibiduta. Twabwirwa n'igihe mutari abazimu. Sasa bazi ibinanga nawe uwo ati twabwirwa n'igihe atari abazimu. Umuzimu yakubwira ati ndi umuzimu ntuze. Twabwirwa n'igihe mutari abazimu. Teisitawa. Muze wumve. Manyote. Manyote! Wewe soroba isibiduta. Ni umuzimu cyangwa ni imitutsi? Mbwirwa n'iki utari umuzimu? Ni njyewe ntabwo nabyizera. Kulana! Sitobe. Ntabwo twapfa kuza. Sauti ya tauna! Ijwi ryanjye nturizi se? Otia. Hauju! Babanza kumva amajwi neza cyangwa bari hakurya. Ay, dukomeze imbere, dukomeze imbere wangu, gira vuba. Barazamuka. Chup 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 chup! Ah, ntibwatinze haciye ingahe. Sasa nk'amabandi yose, uwo bakubita nafite akazabu ntagweza cyangwa ka diyama n'imbunda. Do reba mitsuko kacukawe, wagira ngo afite ikiga agiye kurisha ngo nuko wafashe imbunda. Monto li bahasa li hutu. Ndashaka mubese rero abanza baye plan y'umunsi uko gahunda zimeze. Dore imirwa wo kacukawe. Hutu sasa. Wajya hatamiye igikoma gishyushye. Makuti li an soja. Hano ni ukugenda tumeze nk'abagabo, harimo n'abasirikare. Kumbe dore hakuno sasa. Nimba ari umutwe w'inyeshyamba ntumbaze. Umuganda niba fande mukuru, ariko byanga byakura ni umutwe w'inyeshyamba. Nta kuntu reba fande ntiyogoshe imisatsi ye imwereye ku mutwe, wagira ngo ni urwiri. Funga jimayi, muhindukire araka ngabo fande mugande. Ah. Babereba igisirikare abantu bane birimo iraha. Muhindukire tujya kuza kutambwiye ko harimo n'abasirikare, ibintu uba utuzanamo. Tausi. Ubuze wowe ubimbwiye akara harimo abazimu, abazimu ndabatinya, harimo inyamaswa nazo ndazitinya nuko. Ah, Tausi. Tawuse. Setima hoja sana hata. Umva abasore rero. Ah, icyo ubona imbere yawe uturitsa sibyo? Kuna hata. Aho ufite ubwoba bw'iki? Yobude na wasema hata. Sindaje mu ishyamba wamuse hazamo inshi. Tena masatua. Uramura iki koko? Ubuze muhuye n'inyamaswa, mujye imbere, babanza mubaze imbere kwangu. Nta ikipe iburamo abanyabwoba, tugende. Mana, se bwa butunzi umuntu azapfa agishaka ubutunzi. Ubuze ko nasize ibiryo ku mbabura bitaraneye, ibiryo ni ibiryo, ariko tujye gushaka zawe ubugari bwanjye nasize. Mana, musonze barapfuye na buriya. Setima hutu hacha. Uzarya n'ibirenze ubugari wa musenzi we. Sasa matahana galabana. Hano harimo amasasu, ni ugukokinga imbona mashini. Uvudi. Magazine yuzuye amasasu, tugende, tugende. Ntabwo ngenda ubugari bwanjye, ubugari ni inzira wa musenzi we mitsutsu uwo gukora akazi ku ngufu. Mana, ubu koko hari abantu bakora akazi ari no ku nshyi gusa. Nibaza umuntu wamenye gushaka azaba ati nasize nitekeye ubugari bwanjye. Bamaniga mu ishyamba sasa, nta ubayoboye, niwe kinanga ya mbere wakubitanye umwungirije mitsutsu inanga hafi yigize tayari mu ishyamba zitane ngo bagiye Dubayi. Tongera kuva mu biryo gushyika mu mujyi, reba urugendo rurimo none ntabwo zizambuka inyanja paka. Hey, filime ziragwira koko, n'abarizwa asanga ubwa mbere mbonye filime y'inanga kweri. Setima yase hatu ha. Ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye mwana, ariko iyo mubwiza ukuri icyo kibazo. Reba imbunda ukuntu ayicuritse, do ndebere. Abazimu sora barasa, humura ntacyo abazimu bagutwara imbunda ntugukokinga wivugana umuntu. Ah, semota ha. So ufite ubwoba bw'icyo ariko? Ceceka, ceceka. Jamaa kuta hasa. Abasirikare se bo, abasirikare se bagutwaye bataye ko ni hasi dore mukarumagana ufite ubwoba, bose ni babwoba kubera agakoni napfuye. Tujyana twirukanka, none turajya hungira he? Turamenya abazimu bari imbere cyangwa inyuma? Oya, humura, ariko se utinya iki? Kombe ni n'inkoni yari yikubise ku ibuye. Tugende, ahita yigira sérieux, arigagaza kandi dore uvuga ruma nawe ni bwoba, nta bwoba, nta bazima, ariko ni ibiki? Menya abingizi wanyu kumbe hakuno. Zora, Basore banjye rero, taona something. Mugomba gufunga umutima gikomando abantu mufite imbunda. Draw gun. Tayari, turi stand by. There's a formality. Icya mbere, iyo ugiye gukora ikintu gishyiraho umutima n'umuhate. Murabona iriya nzira? Sumaire down, Nta gusubira inyuma. down, down, siwo. Icyo kuvuga ngo hari icyo wasize mu rugo cyangwa ikifitiye icyo ushaka. Kazura. Kazoro nabeshya cyane afande. Sie. Tugiye muri Tausi ushaka iki? Zahabu na diyama. Dumsa, dumsa tokun. Dumsa tokun ko. Iyo waba ari umusozi umenya nka Sinayi urawuterera kubera iki? Hari icyo wiyemeje. Sumaire, Sumayire. tauna mfum tusia kauda. Ibintu by'inzara ugira bigiye gushira kuko icyo tugiye gutora ntabwo ari amabuye, ni zahabu. Urumva? Dore maniga kira wacaye ikizimu, ndapfuye. Ah, ni nyabingi, ni nyabingi, ndapfuye. Mitsutsu aburana bagenzi be, ndapfuye. Maniga yikoze y'ibiti, dore sasa nabo Mitsutsu arimo arabaza uwo bagenderanye, cunga neza aho ugiye ukandagira Mitsu. Mtoto. Mitsutsu wese n'utwanwa tubi, maniga yacomotse kare. Mitsu wa musenzi we. Manyote. Aryate. Hata. Manyamuhumetso ene wanyu, mugende gake. Haye. Mitsutsu waciye kumbe dore maniga. Buriya hari igihe dutinya umuntu ugira ubwoba naho tumuseka, ariko ubwoba hari igihe butabara. Maniga yikojeje y'ibiti, intambara y'ubukire ntabwo bizavamo. Harya amugana dore dore abazimu nawe arigaraga yewe. Bazimu yada wiya. Aza kwambwira ko udatinya abazimu ngo bawungandagira ukigaraganya ni bombe atomike bagutaye ufite ubwoba bwinshi. Manuka, manuka. Abazimu ni ibiki ariko kandi nacyo cyatetiye genda kwijugunyaho. Bazimu aye kuda. Manuka rero, ntabwo nagenda rwose. Ndagufatira inkoni, manuka, ndagufatira inkoni, manuka. Umuntu uri aha n'inkoni azitinya kubi, arinda avunikirana n'igiti. Enda songa mbere. Oh God. Tujya gufata ikizamu. Ah, donc kabugande. Tausafu kum taufu kaulesi kaulesi. Iyi mama peti ni jya uyatanga urumva tukimara kubona zahabu utazambara generali ni marishali. Kautamafu. Ubundi se kaudi. Ibi turya kawunga mu kigo urumva mpfa kuba ufite amasasu yuzuye. Kandi kauna msuo. Umuntu ufite zahabu ntasisime iminsi 5 ukumuhitana icyatujyanye tugisoza. No Uganda no. Kabisa umuntu ugaruka hano afite ipinda ni umwana w'ipinda bro. Umuka utomfu siwo. Urumva nta kugotwa fandi uri aha nawe niba yarabayeho ikibobo amaterima akoresha. Diama. Turazana diyama, zahabu. Diama kautu. Ku buryo uzajya utura mu nzu pisine igizwe na diyama. Siku. Byanaba akarusho nta muntu uzongera koga amazi. Taufu. Tujya dukaraba ji murabyemera cyane afande. Hey. Zora taufu mu. Uriteguye? Sauna foti sauna foti kauku. Amagambo akora atarasekeje bariya bahugita bose urumva twaturushaga amapeti. Taukumpusa. Si ukubereka yuko urumva noneho. Yo tauzapu diama. Ko twese twibera mu buzima bwa za diyama na zahabu mfandura nimba yariza ngahe.